Gakapu nyigutwaze nka. Oya, ntabwo ndagutwaza. Sorry, ariko nawe ntabwo uzikurikira. Sorry, ko bimenetse. Igikoma cyawe nuza. Reka ndamufashe. Reba, ugiye kumena ibi biryo. Oya, murambikeho neza. Ngaho kata nyine. Mbese ni ngombwa. Rambika sikari ngo witwaraga nk'uru. Ehe. Twagiye. Kataga nk'urusazi. Twagiye. Sunika. Oya nyine, mureke. Fata, fata. Mbasunike. Ntabwo yabishobora uwo kari ngo wafata ubu wabimenye wabwira. Gira. Amanyanga. Va, va. Oya, reka nkufashe. Baho. Sunika kari. Hano. Tugenda mu rugo, tujye kuguha ayo mazi. Tugende mu Gira, twebwe tuhita tubigezayo kugera hose ni iminota ingahe? Ntabwo kandi. Ndi kubyumva ko murahita munyaruka nyine, ndi kubizera nk'abantu b'abasore, none ndabahangara. Ahangahe? Yaduha nk'igitanu. Igitanu se byose naduhe 500 si ubwo yabyaye iki? Yabyaye umuhungu? Ntabwo mbizi, ubwo nane murandebera mugeze muvuye murambwira. Umugore w'amanyanga yagiye kubyara rwose. None si iterambere se? Ngo gira, gira. Ndabaha Dore amafaranga kubibona. 200 ubwo muri babiri. 100, 100. Kongereho 20, 20. 200 kwa rayo. 200, 20, 20, 120. 200. 120. Nsi iyo 20, 20 ndayivunjisha wehinje. Izi 20 natwaguramo ji. Rero nyine yiwe ndi umuntu yayituba mu mazi. Ni 200 ndabisha. Ngo iri gari ukubona urukingi rwo rwamo urubu rupfuye warukoresha ngahe? None se nyine ko mwari ngo rikore, rigomba gukora, ayabonetse yose riga mu muhanda urayakorera aho namwe bamujye ku mpinga. Umunsi ubwo lisansi tuba twashyize mu igare, ntabwo uyizi wewe. Lisansi. Tuba twashyize lisansi mu igare ryacu kugira ngo rigende Igare cyane. Igare rijaga muri sare. Intara kwa cya kintu kiyikaragaga nk'ubu dushiragamo ka lisansi kugira ngo Si, reba, rigende. reba. Ntabwo uri kubona ukuntu rimeze. Urireba nyine riri no kwitembeza, ntawe urikora. Ah, hi. He. Ntabwo ka lisansi Mumbwire. kugira ngo rikore. Mu rugo Nyine wowe tukubya cyongeraho 20, 20, ubundi bwo tugukorera ibintu muri neza. gutuma abona rirasonza kandi. Ah, kari ntacyo, ntacyo. Na natanu yongeyeho. Nayo 200 buriya nirongera kubatuma niho Ubundi nzabongerera. azongeza ntari dushobora no guhura akatugurira akantu, ntacyo. Ako. Ntacyo. Tugiye kumugemurira. Eh, turabijana. Unoze ubwo turava tutari. Murabimugezaho, ni ku bitaro bikuru. Turamugana. Sibyo. Ku bitaro bikuru. Koko amagare nka yarayatageraga ku bitaro bikuru. Umwe arasigara ku igare, undi abijane. Tuzi ko hari aho bageraga bakasunika. Turasigara ku igare, aje mu bitaro bijye wenyine. Umunsi umwe se mutegeye kubijyaho. Mbese turabigemura ntitujyeho twebwe? Nimba tugemuye tunarajyaho tumenye ngo babitetse gute tumugaho. Mujyeho bahe n'amafaranga 200. Nashaka dore 500, nimba dukunze araduha 1000. Ye. Niwe ntabwo wamenya ukuntu arabivuga, twe turabya turaduhemba. Mwabana mwe. Ngoda. Ibyo ntabwo byaba birimo. Weho ako watetse igikoma. Byose naje kubitegura, mujye mumbwire niba mushitiye mugiye mubahereze. Inzara nari mfite igiye gushirira ku bitaro. Gira. Baguha bakwima ni akazi kabo, nugera upfa kuba wabirije. Njyewe ndanigerayo. Gira. Ndasonga Gira. rwose. Twishyure ntacyo, tugende tunasonje twabirira mu nzira. Yaba ngaho ra kambizane vuba. Agize tukabigira twabirira mu nzira. Mumenye mugere mudakoze. Igikoma cyo kimwe ntabwo yanabimenya, turakimwe dusukamo amazi. Gira vuba, gira vuba. Gifatire. Kuba kurebamo. Siko birimora. Noneho tukambaha amafaranga yanyu, ariko rero nta biceri birimo, murangaruriye. Nta kibazo n'icyo. Ikibazo. Twe turi inyangamugayo. Ejo bundi twari turi gutwara perezida w'Ubufaransa arayaduha yose. Gufata icyo ari kuwahawe. Si ubwo mukuru muri mwe bibi ni ukurwanira amafaranga. Yamereza. Ndayaho nguyu mukuru. Ni urabyita. None ubwo yose. Urangarurira. Turakugarurira. Noneho Zena tuzamugura. Aya yahuye. None si yahuye. Kubera ko yabya Aya ni ay'itike. Iyi ni ayanyu, murakura ayanyu 200, mungarurire 800. Aya ngaya weho mukuru uyampere uwiwanje ajaguramo n'utundi iki gihe. Umugore wawe. Igihe bibaye ngombwa. Ntacu, ntacu. Uyu musimbuka. Cyangwa se Eh. tumuzamukanire 1000. Oya, umurwaza uri kumwe nawe niwe urabyita, ibyo ngibyo ntabwo bibareba. Kandi kugira ngo turi mujani. Sawa. Sawa. Eh. Ariko mana yanje, bino byana nabyaye karindwi na kakabwa. Mana yanje, umuntu wakosheje nura wabahaye igare, aho baboneye igare nta kintu bakinkorera, sinabatuma utwatsi, nta kintu bakora. Ariko mana, kuko ubu nzabigenza nte koko? Ariko Demberi yarakosheje, Demberi niwe wakosheje kuba yarabahaye igare. Ubundi siri bamariye iki ko nta n'agasururu ba jewe? Ubu sinzabivamo, ndarushe pe, ndarushe, ndananiwe. Nje ntabwo bizongera no kundira ibiryo, kuko birabyana birankabirije. Sinabyaye iki niganya ababyara nanje ngo narabyaye. Ni agahinda, ni agahinda, uretse ko katica nuko kagira ka. Wasunika. Umva bajama, none se ugiye he? Komera. Hano hafi ndari ndi kugana ino. None se uyu muhungu, reka nyine mbabwire nyine. Niko kimeze. Tubwire we. Umva nyine, nari ndi kugana ino pfo ino. Nta nubwo kubabwira iyo ngiye ari ngombwa, ahubwo hano hafi ni ahantu hari Ashaka ko umugezi. tumuha umunyenga ica. Nyarutsa, nyarutsa, turi Oya, nyine ni ahantu hari umugezi. Ushaka umunyenga? Hano si wahakwira, icara hano. Nshaka kunywa amazi, cyaka kiranyishe. Icara hano. Oya, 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 ariko Oya, karindwi buretse. Ubu si kandi mujyanye. Ntabwo Nshaka yakwira. amazi, nshaka. Araremeye. Reka tuzamuke tubigezeho, turagera ubundi duce Nyine umva, nta hantu hari umugezi ko nshaka kunywa amazi. Nshaka amazi kandi kwihuta, ngiye ino hirya ahantu iba abantu bakinamo umuhuro bantumiye. Mu rugo se hariyo amazi? Nshaka amazi yo Uje kunywa. kunywa mu rugo? Amazi garahari. Ni hafi. Ni hafi. Niba ari hafi Ikibazo nyine tutaratinda. Zana nzoze tugutwaze. Hoya, hoya, nta kibazo, ndayitwaza. Zana. Ndakitwaza igikapu. Zana igikapu nyigutwaze nta. Oya, nave None se ndagutwaza. Sorry, ariko nawe ntabwo uzikurikira. Sorry, ko bimenetse. Igikoma cyanuza. Reba ugiye kumena ibi biryo. Oya, murambikeho neza. Ngaho kata nyine. Mbese ni ngombwa. Rambika si karindwi, witwaraga nkuru. Ehe. Twagiye. Kataga nk'urusazi. Twagiye. Sunika. Oya nyine, mureke Fata, fata, mbasunike. ntabwo yabishobora uwo. Karindwi wafata, ubu wabimenye, wabwira Reka amanyanga. Va va. Oya, reka nkufashe. Baho. Sunika karindwi. Hano aho Tugende mu rugo tujye kuguha ayo mazi. Tugende mu Aha. Tugezeyo. Ni hano undi ntujye n'ikibazo. Zana agatebe. Ni nta nubwo ari Bo kure. icara. Ubundi umuntu harimo n'ibyo kurya, tuba tuvuye kubihaha. Tuba tuvuye kugura n'ibyo kurya ku muhanda. Reba urupaniye rumwe, bibiri. Yego, ibintu byose se murabimara? Nta kugira ibintu by'ikibazo hano. Mwe ko mutari Dore kwicara. hano tubayeho nguca, turajyaga tukigaruza. Kwishima. Byagenze. None se. Tukuzanira amazi se. Amazi. None se wowe n'uyu Ariko mana yanje, muravukana. naragenze ndabona ibi si byo ndi kubona mu rugo rwanje, ni ibi. Uyu nawe ni mama. Uru ni rwa mama. Gusa iyo umukobwa mwamukunda. Uyu ni mama wanyu, uraho umubyeyi. Uraho Suza neza. umukazana wawe. Uko saba baraku barakumarira iki? Oya, njye nari nje gusaba. Mana yanje. Nari nje kunywa amazi. Iki koko? Tugiye kumuha amazi yo. Nta mazi njye gari ganzanye, ntabwo nari nzi ko banzanye iwabo, ndababaje None ko bandagira ahantu batayaguhaye ngo nanywa amazi. utahe? Oya, buretse Arara nawe. arara. Ko batayaguhaye ngo utahe? Ahubwo tumuzanire iki? Ushaka icyakabombo? Dutume nka nuza. Nka yaka ku muhanda. Nyine urabizi abagakiri bukiri hariya ku gasozi. Muzane ibitusi mufite. Kanze muhamagare. Bumufite. Abahungu barakugira bate? Nje kunywa amazi, none ndi ntabwo nari nzi ko banzanye iwabo. Nushaka uba urakuramo akawe kariya. Kari Nanjye ndi kukugira inama nk'umubyeyi. Ubwo kiraje. Rate mu rugo ni ahado dufite uburiri buvuye nawe ukajya Murakuru y'iki ako wo na Ese weho waje uraza neza None uza none akagusa. si banyakuye Umva nyine. uru rukwavu bagarukuza N'uyu ni uwanyu. n'undi uruzi karurwara ku gasozi yabonye amakuru. Umva se, nyine ugiye kutugurira. Nzaba ndarora, nzaba ndora. Ese nyoko kari kwitotomba? Ibyo yabaye Mwihorere maho. Simbizi. Aceceka wahora kuvundiraga abantu. Gusa ayo mafaranga mwayakuye? Ubwo birakureba. Barampamagara baje Umva se, kumbwira ko ugiye mwahoze kugenda, muri kwiba. ajya azana Karigo rwanje. Imitsima. Urazana imbada ibiri. Ibiri, urumva? Imbada ebyiri zangahe? Z'ijana? Ujya uzana izayo. Ibiri. Izayo. Ewe ndagamurazimbarara. Noneho ngurane kwa tubomo tw'icumi. Ehe. Dutanu. Aratuzana hano. Afite Imbada zanjye n'utubomo tw'icumi tw'igihumbi. Babe baramushutisha ubwo Wewe bufaranga irukanka bwose. tukuwige. Umva se. Ngo haravuga arakumarira. Ma wakwitonda. Amafaranga y'umunsi Muri umwe aba- Kosi mama arakumarira. wawawo. Mama tugurira sururu. Mama. Aya mumwihorere. Nabaretse. Wanika. Turamugura nyuma. Mbo aha urazanaho, urumva? Unzanire na muchikopa iyanje yacitse ku kibuga. Paka wambwa umucikopa. Naje. Umva, abantu bagiye kugura mu gikopa ari uko bakura. Urasuva niyo y'amata. Nta soni wamukobwa. Naje muvuze. Abana Naji, bubu naji. murashoboshe. Kari ngwende muzanira isuve ya cyuruwasi. Vuduka. Uzanire 500 niba gikomeye hasi. Utamutumye udukingirizo. Jewe rero ibi ntabwo nabivamo, ibi byari igihe nabitumiye. Reba aho amasaha ageze, izuba rirahenengeye ubu ngubu. None ndabigenza nte? Nta telefone bagira, n'umugore wanjye n'umurwaza ntayo bagira ngo mbabaze niba baba bageze. Ubu rero rebera umwanzuro nafata, ngiye kubirebera. Haya ni manini gusa, ibyo nabivamo njyewe. Mbabona ntabwo barangiza. Ngomba byoroshye. Gusa icyaka kirananyishe buriya. Gusa mama wari kuruka mu wowe nta jambo hawe twakugura ibyaguhaye. Ajya ngo wowe witwa nde? Njyewe nitwa mu busanzwe Amafaranga y'umunsi. Ubuzima bwanjye nitwa Kakabwa. Seka neza, wowe witwa nde? Njyewe nitwa Yewe kaba nabisubiza, nabisubiza kuri kubinyakasa ntabwo Birimo byose. Biri byose byinshi na ya suve toma y'iki cyana bayireba. Nariyo none si koko bagiye gukaraba twadusiza. Nje mureke nkarabe njyewe. Wakwitonda wowe wahagarara aho nawe. Ariko mana we, ndebera. Maze iwanyu ukonjaga. Karaba cyane Nsigariye Abo suje bose bikuveho. Nanoze. Komeza ukarabe ukarabe karaba. Wanoze. Karaba. Nyamara nanoze. Ikiro wambwa. Ajya ngo ni kakari. Kubera Gari. Nanoze. Umutima wanjye ugiye gusandara kubera urubyaro. Akwiye kunkumura ikunkumure. Koko mutazize urushaka Oya, ntabwo kanduye cyane. Nzaba ndareba nakumira. Mama, wowe uri kwivanga mu bintu ntuzi niyo Ariko rero kari mu wawe. Ntugase nawe. Byavamo, njye ntabwo nakwemera, ntabwo byavamo. Ruda. Ngo umva. None se ngushimire? Byagenze gute? Nshimira kano gasimba. Umva sha, byagenze gute n'abatumwa ibiki aha gasi no ku bitaro bikuru? Ngibyo none ntabwo uri kubibona. Ubu niho n'abatumye. Ibyawe. Umuntu yajya ku bitaro bikuru n'amaguru. Fata ibyawe. Ubu mujya gutuma nigirayo, sibyo? None wagenda. Wadutereje ute iyo wigirayo amaguru ufite? Ibintu byo ndabibonye da, niba binarimo ntabwo mbizi. Mumpe amafaranga nabahaye. Ni 7. Sinjora amafaranga bampaye. Girayo, girayo. Ujayo wayazana. Uyu sinaguhaye magana atanu umurwayi. Oya, uyu ntabwo muzi, nzi mwebwe. N'uyu abandi Mugiye bantu vuba. uri kuyabaza ntari ngubona. Girayo, yahagarare no ku ruhande mushaka. Uyu ntabwo nkuzi. Yakawamuha amafaranga. Watanga amafaranga abandi, watanga amafaranga abandi warwana, kandi ururwana iyo barucinye. Njyewe iri ngiri nk'uko nkora ntabwo ari byo. Mumpe amafaranga ye. Mumpe amafaranga nigende. Ntabwo ari uyitwaye ahaye. Baza mama ko tutayamuhaye. Uyu mubyeyi si we arabizi. Nari ndi kumwe nawe, sinavuze icyo muzankururira mu rugo. Nayabahaye uyu mubyeyi aha. Indi uzagukurura hari Narabivuze. Baragukurura si uri umugozi. Uyu ni nyokorome. Bazamukurura nyine. Narabivuze. Mama nyine. Ni Narabivuze. mama. Narabivuze, narabivuze. Amafaranga yanjye wa mubyeyi nayabahaye. Dore n'uyu. Wayabahaye ndi kumwe nawe, simuze. Oya, icyo ndi kukubaza weho. Ahubwo Dore yabazu. Uyu sinamuhaye amafaranga. Yabaza oya, wayahaye. Mwumva ntacyo. None wowe uri kundeba gutyo, ntabwo ari utwayahaye. Kanigireyo, ayo mafaranga ntabwo yaguze rino gare, sibyo? Ngiye kujanira igare namwe ubwo muhomberemo. Mva. Kari rya demberesi. Ndarishana. Uzi ngo ni ijyaje. Muzirwarizaho. Jane dembera zagwanye ntabwo kizi dembe. Bazamuha nyina. Dembere si wari duhaye ngo tuze twari twarisha, ubwo ntabwo ufata urifite naza kuri tubaza. Ubwo buriya azamuverisa, mureke. Ujya gare warijanye. Mureke. Ntabwo uzi ibyo wikururiye, dembere nataguha nyoko, uzi ngo ni ijyacu. Sinabivuze icyo. Mana, watetse? Muri uru rugo natetse iki? Amafaranga y'abandi mumaze kuyagabagabana ngo muri Yabijumba, kugira sinawe gute? wavuye gukura None ababyeyi nta wenyine. n'isoni mufite. Koma uba wajya urareka, uzi iyo twayakuye. Umva rero. None siko ndi kukubwira ngo buriya bijumba ngo ni Suri ko n'ibintu mwe munkoreye, kanigende. Genda wa muginga. Tumuka munini ndaguhamagara. Nde waguhamagara? Hamwe koko rero, nk'ubu nk'amazi nanjye gusaba muranayampaye, ngegera gusa ngo bombo ngiki, ubu ngenda umwana wo gutungwa na Waje iwanyu ko ari ushaka Cucu, ko ari wari ushaka wabonye kuzana za supadipe. masorera zaba ndareba. Tu toka. Murashoboye, murashoboye, ndebe igare ry'abandi iyo murarikura. Gare sinari manyanga warijanye. Muje kwikorera ibishingwe n'ibiki byose, muje gushaka igare ry'abandi. Nyanga arariza naga turamurajya aho barijanye. Urarwumvara ngo mu bubombo mukunshukisha. Nyiriwe kanyi. Muraho neza. Muraho. Ego. Amakuru? Amakuru ni meza. Dore uko bisa. Muraho. Komera ko mwavuze ko muzaza muramverisa, none nkaba n'amafaranga muri kuma. Mwaramutse. Bimeze bite? Mwaramutse. Urayabona. Baramutse, sinaramutse iki? Mumereze amafaranga. Urayabona. Muhanguki. Urayabona. Nabahaye igare. Ko tukuri mu Tuvugana ko muzaza muramverisa. Amafaranga tukurimo. Ngo ni amafaranga mundimo. Amafaranga tukurimo. Nta gare se nabahaye ngo muje mu muhanda? Waduhaye igare, waduhaye amafaranga. Mumpe amafaranga, mumpe n'igare, ariko mureka kugira. Eh, uri gusetsa. Ubwo none aba bana mbagirere ko Amafaranga asigara avayo. Mumereze amafaranga, mureka ko Ubwo baragutse. mumpe n'igare ryanjye. Kariya bwo. Kanze nkubwire ukuntu byagenze. Byagenze Igare se bite? uraribona? Eh. Nta mafaranga, nta n'igare. Ngo ntabwo? Ntabyo urabona. Eh. Nta mafaranga, nta gare. Aba bana kuva wabaha igare, nta n'igiceri c'icumi barageza mu rugo, nta rukwavu baragura, no kugura ipantaro byarabananiye. None hari uwari wabahaye ikiraka ngo bajyanire umubyeyi ibigemurwa kwa muganga, bararangije bahana amafaranga yo kwishura ibitaro barayarya, bazanira umukobwa bamuryoshamo. None rero manyanga araje, igare ararijanye. Ubwo rero ntabwo ndi kukubwira ko uraribona pe, nushaka wihebere. Ubwo none igare ryanjye ndaribura? Uraheba. Niko ngo igare ryanjye riri. Manyanga yarijanye ariko. Ntabwo wabyumvise. Manyanga se niwe narihaye? Manyanga yataye. Uko twari tumurimo ideni isaka ari 100, ibyo wabitubaza. Njye ndavuze ngo mumereze amafaranga mumene igare. Ajya kuribaza Manyanga. Ah, Basibe. Mereza iryo kote. Baguhereze. Baguhereze ibyawe. N'ubundi ntaco bari bamariye mu ruru rugo. Nushaka ubijane baje no kubifunga we. Bizavamo bifite ubwenge. Suri kureba. Ndahangana namwe. Nushaka ubijane. Niririmba. Ndahangana namwe. Dore. Hano kamijane ndagaruka nzanye n'abayobozi. Gare ryanje murarima. Ubazane bakure hano. Ubazane babamaze. Babajane kubafunga. Ariko ibyo muri kubiba. Ariko sa twakoze. Kanjani ibi. Kanjani. Jane ariko ndagaruka. Waho turahayobewe tuzaza kubyira. Waho turahayobewe. Kangende. Kangende ndazinzanye n'abayobozi. Hari icyo muri kwikururira. Genda cyamburari. Ahubwo bakerewe wenda nanjye nareba ko naryamaho kabiri. Kabiri si. Nareba ko naryamaho kabiri n'ubundi mwari mu nzu. Nukunanirwa kwemera kandi tushaka kubijumburira ibijumba ruzapfa nabi. Nta kibazo nuba rimwe mwari mungize babajane n'ubundi. Yaje maze ko ashaka kurujumbura ntabwo wabiteka. Kubera niyo mpamvu yo guhora murantesha umutwe. Ntabwo nzarubanamo namwe. Ntabwo nzarubanamo namwe. Reka ndebe ico ndabakorera. Ntabwo papa yarukuzanyemo. Mufate ibyanyu murebe iyo muja kwangarira n'ubundi mumvire mu rugo. Mufate ibyanyu mugende mumvire mu rugo n'ubundi ntaco mumariye. Ndetse kuntesha umutwe gusa. Mwamvira mumvira hasi ndisubiraho. Muje kureba iyo mwangarira. Nuguma n'ibyanyu watuza ukagabanya ubwo buhanga. Kamfunge reka ndufunge rero iyo mba nigiriye. Murabeho. Muragiye. Ndagiye nyine. Ma none turarya gute? Nta turarya. None turabaye. Ani wowe ni wowe ni wowe. Ndogoje ni wowe biteye. Ziba. Ngo tuzane uriya mukobwa igare ry'abandi barijyanye wenda kimba turitorokanye tukarigurisha. Ndo mutumye imitsima ntari wewe. Nzi ko nari nshaka ngende namutumye mu kiko. None dembere. None dembere ririya gare none Manyanga. Manyanga none ukumva biragenda. Nyine nukubyemera none turabikora hiki.